Oh, izi gusubiza Imana yacu, izi gusubiza. Iyo igusubije uragenda ukibagirwa ibihe wabayemo, ibihe bigoye, ibihe bikomeye. Itananirwa uri Imana ishoboye byose. Ucitse intege, ijambo ryawe riravuga ngo tugutabaze, uzadutabara, utwereke ibikomeye tutabasha gusobanukirwa, tutabasha kumenya. Urakwiriye Mana, no mu gihe utarasubiza uri Imana, no mu gihe tugisenga uri Imana, mu gihe tukirira uri Imana, gihe tukibabazwa uri Imana. Uzi gusubiza mu gihe cyawe, uturemye imitima wa Mana we. Abana bawe, ubwoko bwawe burimo guhura n'intambara zitandukanye. Ureme imitima y'abana bawe, ureme imitima y'abera, abo washubije Mwami. Turagushima, turakuramya, turakuvuga.
turahimbaza izina ryawe ryera izina risumba n'amazina yose izina ritadutererana izina riduha gukira mu izina rya Yesu himbazwa ineza yawe n'imbabazi zawe ntibirondoreka nta kindi kitubeshejeho uretse ubuntu bwawe turabibona mana uyu munsi wongere kandi twibuke tugire neza mana dusange kandi dutabare Himbazwa mana we ibyo ukora byose ni byiza mana
ibyo wahamije amateka yawe uri imana itagaragarwaho umugayo uri imana itabashije urakiranuka muri byose urakiranuka muri byose urakiranuka muri byose imana wa mana we kutazigera duhana kutazigera duterera kutazigera dusiga wa mana we wa mana we wa mana we ukomezanye urugendo natwe ukomezanye bo dusiga mana no dusiga twenyine no dusiga twenyine Kristo we tugera mu mazi wamukara natwe mana tugera mu mana abihebye abarenze abo bose basanga mana wahijambo ryihumure wahisezerano ry'amahoro isezerano ryo kugirirwa neza no gutabarwa urakoze wa mana we wa mana mukozi Yesu imbemwa cyane we mana we ngo kubaho kw'Imana muri njye kw'Imana muri njye gutuma ngenda ngenda nciye bugufi haleluya Kristo we po wake maisha ni mwangu umenifanya mimi mnyenyekevu na kwa zigusubiza Imana yacu zigusubiza igushubije
uragenda ukibagirwa ibihe wabayemo ibihe bigoye ibihe bikomeye ugasa nkaho utigeze urira ugasa nkaho utigeze ugira agahinda ku mutima Imana yacu izi gusubiza hari ijambo riri muri Marko igice cya 10 umurongo wa 27 haravuga ngo Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana ko siko biri kuko byose bishobokera Imana byose bishobokera Imana izi gusubiza Imana yacu izi gusubiza Imana yacu